Shuti bakunzi ba Rio World News 250 nkuko twakomeje kubagezaho amakuru ya Miss Rwanda uyu munsi noneho tugiye kubagezaho inkuru nziza yuko babakobwa 37 baherutse gutsinda mu majonjora mu ijoro ryatambutse bamaze guhabwa nimero zabo bazatorerwaho. Irushanwa rya Miss Rwanda 2021 rigeze mu mahina nyuma yuko hatangajwe abakobwa 37 bazahagararira intara zose ndetse n'umujyi wa Kigali. Kuri ubu bose bahawe nimero bazifashisha mu matora abura amasaha make ngo atangire. Nkuko abategura Miss Rwanda babatangaje bagendeye ku mazina yabo ni nako mu kubaha nimero babigenje. Nyuma yo guhabwa nimero abakobwa bari guhatana muri Miss Rwanda 2021 bibukijwe ko babiri bazagira amajwi menshi bazahita babona itike bidasubirwaho yo kujya mu mwiherero. Amatora aratangira kuri uyu wa kabiri tariki 26 Gashyantare 2021 saa 6 z'amanywa. Gutora biranyura kuri murandasi cyangwa se online. Birakorerwa ku rubuga rwigihe.com. Gutora hifashishijwe ubutumwa bugufi ni ukujya ahandikirwa ubutumwa bugufi ukandika ijambo Miss ugasiga kanya ugashyiraho nimero y'umukobwa utoye hanyuma ukohereza kuri 15 25. Amajwi y'abatoye binyuze kuri SMS afite 70% naho ayo kuri murandasi akagira 30%. Amatora azahagarikwa tariki 6/2021 umunsi uzatangarizwaho abakobwa 20 bazajya mu mwiherero. Amazina y'aba bakobwa ni aya ngaya ndetse na nimero bahawe. Twihuse reka duhere mu bahagarariye umujyi wa Kigali. Uwitwa Akaliza Amanda yahawe nimero ya mbere. Uwitwa Akeza Grace yahawe nimero ya gatatu. Gaju Evelyne yahawe nimero 5. Ingabire Grace yahawe nimero 7. Kabagema Laila yahawe nimero 11. Karera Chryssie yahawe 12. Kayirebwa Maripolo yahawe 13. Kayitare Isheja Molera yahawe 14. Musana Hensteta afite 18 naho Musango Natari 19. Umutoni Witness afite 28. Uwase Fiona afite nimero 35. Uwera Arine afite nimero 36 akaba ari nawe dusorejeho mu bahagarariye umujyi wa Kigali. Reka twihuse tugiye kubahagarariye intara y'Iburasirazuba. Akaliza Hope afite nimero 2. Doreen Queen afite nimero 4. Mbanda Godwin Esther afite nimero 15. Mugabe Sheila afite nimero 16. Mugabe Kazi Asuma afite nimero 17. Umwari wa Se Claudette afite nimero 30. Uwa Nkusi Nkusi Linda afite nimero 32. Naho mubahagarariye intara y'Iburengerazuba Ingabire Esther afite nimero 6. Ishimwe Sonia afite nimero 10. Mutesi Doreen afite nimero 20. Muziranenge Divine afite nimero 21. Teta Cynthia afite nimero 22. Umunyana Divine afite nimero 25. Umunyurwa Melissa afite nimero 26. Umutoni Wase Sandrine afite nimero 29. Umwali Diana afite nimero 31. Uwase Kagame Sonia afite nimero 34 akaba ari nawe dusorejeho mu bahagarariye intara y'Iburengerazuba. Abahagarariye intara y'Amajyepfo harimo Ingabire Honorine afite nimero 8. Uwimana Clementine afite nimero 37. Naho abahagarariye intara y'Amajyaruguru ni Isaro Lolita Benita afite nimero 9. Teta Laisa Keza afite nimero 23. Ufitinema Berline afite nimero 24 ndetse n'Umutesi Leya nimero 27. Akaza Uwase Aline ufite nimero 33 ari nawe
usorezwaho muri aba bakobwa 37. Buri mukobwa wese yahawe nimero azifashisha mu matora ya Miss Rwanda 2021. Mukomeze gukanda subscribe kuri YouTube channel yacu kugira ngo amakuru yose yerekeranye na Miss Rwanda mujye muyagezwaho uko tumaze kuyashyira hanze uko dukoze inkuru yerekeranye na Miss Rwanda ndetse n'andi yose muzajye muhita mubimenyeshwa byoroshye.